Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ni umwanya tumenyereye kandi dukunda. Kubera ko ijambo ry'Imana ni ryiza. Ni ryiza tugomba kurikunda kandi kurikunda nitwe bigirira umumaro. Kuryumvira, kugenda uko rivuga nitwe bigirira umumaro cyane. Ni inyungu zacu gukunda ijambo ry'Imana, ni inyungu zacu kurigenderamo, kuko bituma tubaho neza, bigatuma tugira imbaraga muri uru rugendo rujya mu ijuru, kuko ijambo ry'Imana ni ryo mutsima utera imbaraga, niryo rituyobora. Niyo mpamvu rero tutarihaga nkuko umuntu atava ngo yahaze kugira ngo ntagazongera. Ni nako n'ijambo ry'Imana rero tutarihaga, tutaririka. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, kubera ko mu nzu y'Imana ni heza. Turahungukira, tumwumvira byinshi. Mu nzu y'Imana turahanezererwa. Mwakoze rero, Imana ibahe umugisha kuza mu materaniro. Ni byiza, burya hari imigisha. Hari imigisha igenderwa abantu baba baje mu materaniro. Imana ibera hose icyarimwe, nibyo. Kuko ahantu hose umuntu yasenga, ahantu hose umuntu yakumva ijambo ry'Imana. Ariko mu nzu y'Imana hari imigisha burya igenerwa amateraniro. Ibyo mujye mubimenya, nuzajya uba waje mu iteraniro nk'uko ujya wumva wishimye, kuko hari imigisha wunguka kuruta wundi utaje. Imana itugirire neza. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana Imana yampaye, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye cyane kuko tugeze mu mwanya mwiza. Uyu ni wa mwanya dukunda w'ijambo ryawe Mana. Reka rero ubane natwe, udushoboze kuryumva cyane kandi no kuryumvira, kuko nicyo cyangombwa. Atari ukumva gusa, ahubwo tunumvire ijambo ryawe Mana, ujye udushoboza kurishyira mu bikorwa kugira ngo tubashe kubaho ubuzima buhesha icyubahiro. Urakoze rero Mana, nciye bugufi njyewe, ntabari njye, ahubwo izina ryawe Mana ryo rishyirwa hejuru. Mwuka Wera naza aganze imitima yacu twese, yose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana rero tugiye gusoma uyu munsi, turabisoma mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice ni cya 10, turahera ku murongo wa mbere, tugeze ku murongo wa 13. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo, Abisiraheli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi. Bene data, sinshaka ko mutamenya yuko ba sogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose, bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Ariko abenshi muri bo Imana ntiyabishimiye, nicyo cyatumye barimbukira mu butayu. Ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore, ngo tutifuze ibibi nk'uko bo babyifuje. Nuko rero ntimugasenge ibishushanyo nk'uko bamwe bo muri bo babisengaga, nk'uko byanditswe ngo, abantu bicajwe no kurya no kunywa bahaguruzwa no gukina. Kandi ntimugasambane nk'uko bamwe bo muri bo basambanaga, bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe. Kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe bo muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Ntimukivovote nk'uko bamwe bo muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Ibyo byabereyeho kutubera akabarore, kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka ibihe.
Nuko rero ubibwira ko hagaze yirinda atagwa nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari urusange mu bantu. Kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ibibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Amina. Iri ni ijambo ry'Imana kandi rirakomeye. Irakomeye kuko iyi nzira turimo, iyi nzira duhagazemo, hari abayibanjemo. Imana dusenga, Imana dukurikiye, Imana dukorera, Imana tuvuga, Imana twamamaza, hari abayizeye mbere yacu, hari abayimenye mbere, hari abagendanye nayo mbere yacu, hari abayikurikiye, hari abayikoreye mbere yacu. Noneho rero iyi Mana muzi ko ari Imana yaremye byose, irema abantu ibakunze bafite imigambi myiza, ariko abantu barayinanira. Abantu bagiye bananira Imana kuva kera, abantu bakanga gukora ibyo Imana ivuze, abantu bakanga kugenda mu murongo w'Imana kuva kera, Imana bikayibabaza, bikayibabaza cyane, ikagenda itanga n'ibihano, ikagenda itanga ibihano, ariko umwana w'umuntu akomeza kuba umuntu. Igeze aho iravuga ati reka nitoranirize ubwoko, reka niteranirize ubwoko mugende mugire icyitegererezo, isi yose ibone ko ndiho, kuko izabona uburyo ngendera n'ubwo bwoko, ibone ibyo nzakorana n'ubwo bwoko, nubwo abantu bazasenga ibindi bantu batazanyima, ariko mu by'ukuri bazabona ko hariho ubwoko bugendana n'Imana kandi ufite Imana. Imana rero yitoraniza ubwoko bwa Isiraheli nk'uko mubizi n'amateka maremare, uburyo yahagurukije Aburahamu ikamukura mu gihugu cy'iwabo, ikamujyana atazi n'aho ajya, nawe akayumvira, ikavuga ngo nzakugira ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha. Imana yarabikoze kuri Aburahamu. Rero mu rubyaro rwe nyine kumanuka niho havuye nyine ubwoko bw'Abayisiraheli. Imana irabutoranya, irabutonesha, kubera ko yakoraga ibimenyetso n'ibitangaza imbere y'amaso yabo, yavuganaga nabo, ikabaha abayobozi. Mbese Imana itoranya ubwoko bwayo, ariko ukubutoranya byanze bikunze nabo barakomeje babana. Nubwo ari rero umuyobozi wabo directe, nubwo yavuganaga nabo, ubundi ikavugana na Mose, ikabatumaho Mose ngo agende avugane nawe n'ibyose, ariko baranze babana. Aha rero ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo abo Bayisiraheli Imana yatoranije ngo bagomba kutubera kabarore, imibereho yabo igomba kutubera kabarore mu kuturinda gukora ibibi. Aha ni ijambo ry'Imana ryatubwiye. Ni ukuvuga ngo Pawulo yandikira Abakorinto yarababwiye ati Abayisiraheli imibereho babayeho itubera icyitegererezo, itubera kabarore, uburyo babayeho bakora ibyo Imana yanga, Imana ikabahana, bakora ibibi Imana ikabahana, bitume noneho namwe mutinya. Niba Imana yarahanaga Abisiraheli, yatoranije ikabakura mu Egiputa ibakujeyo amaboko yakomeye, ikabambutsa inyanja itukura igaca inzira mu nyanja bagatambuka, ikabatungira mu butayu ikagendana nabo bakitirirwa izina ryayo, ariko bakosa ikabahana. Ni ukuvuga ngo n'ubundi uko byamera kose uwakora ibibi ntiyamureka. Niba itararetse Abayisiraheli, niba itarabagiriraga imbabazi bakosheje, twese twaba turi bantu ki? Twaba ngo twakora ibyo twishakiye ikatureka? Ntabwo bibaho. Iyi ni Imana ihana ngo bitubera kabarore. Niba yarahanaga Abisiraheli baragendanye nayo, barashonje izuba ryo mu butayu, imibereho babayeho mu Egiputa, barabo kugirirwa imbabazi,
ariko niba warakosaga imana ikabahana nuko bango noneho se abandi bana niki cyo kuba bakwigaragambya ku mana ikabareka niki cyo kuba bakora ibimana ikabihorera ntabwo bishoboka imana irahana aha rero nyine Paulo yamabwira abakorinto ati mube maso mwirinde gukora ibibi kubera ko imana dusenga ni imana ihana ntabwo mwakora ibindi barebere oya ntabwo ari imana irebera ni imana ihana imana idufashe cyane imana itugirire neza nukuvuga rero ngo ijambo icyo ishaka kutubwira nukwirinda gukora ibibi abisiraheli bamaze kugera mu butayu Mose yaragiye kubonana n'Imana bagize batyo baravanga Mose aratinze ngo ndashaka no kutagaruka reka twiremere ikigirwa mana tugisenge kituyobore ari cyo kitubera Imana ahari watekereza ukumvura abagashye ahari watekereza kavuga ati ariko rubanda bibagirwa vuba ariko natwe nitwisuzuma wasangara twibagirwa vuba wasangara duteshuka natwe baba ari nikigirwa mana baba barakibyiniye ngo bicazwe no kunywa ubundi bahagurutswa no gukina imbere y'ikigirwa mana mana yanjye imana yararakaye Mose icyo giye amanukanya amategeko arasanga bacuze ikigirwa mana barimo barakibyinira ntiyiyumanganyije nawe bisate by'amabuye byariho amategeko ngo yahise abikubita hasi arayamena nawe nyine kamere yarabyutse aravuga ati mana yanjye koko bari ikigirwa mana urumva yaravuye no kubona n'imana ayizi neza udahangarwa bwayo asanga bacuze ikindi kigirwa mana ibisate by'amabuye ngo abikubita hasi nyine mategeko arayamena nyuma cyo kora imana n'inyemba bazi nyine yaje kumuhandi ariko ni ukuvuga ngo uko kurema ikigirwa mana no kugitambira no kumenya no kujya gute ntabwo byabaguye amahoro ntabwo byabaguye imana yarabahannye abemeye guca bugufi bagasaba imbabazi bakabona ko bari bayobye bakabona ko bari bakosheje abo nibo barukutse ariko abandi bumvise ko nta mana iriho ko wari ikigirwa mana icyo byose barashiriye imana idufashe cyane ikindi gihe kigeze nanone ngo barivovota batuka Mose wadukuriye iki muri Egiputa twararyaga twaranywaga yego nubwo twakora kure twanubwo twakubitwaga ariko twaryaga neza twari tubayeho neza kuki badukuye barivovota bivovotera Imana ijambo ry'Imana rya bivuze Imana irahana ni ukuvuga ngo bagiye bivumbura ku Mana bakanga gukurikiza amategeko yayo bakanga kuyumvira ikabahana ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo niba barakoraga ikabahana namwe rero nimwigire ibyigenge nimwigire intakoreka nimufunga amatwi ngo mwange kumva ngo mwange kumvira mwibwira ngo mwebwe namwe izakomeza ibarebere Imana irahana ariko ni n'umubyeyi ariko ahangaha Pawulo ashaka kubwira abakorinto ati mu byo mukora byose mujye muzirikana abayisiraheli ubuzima banyuzemo muzirikana inzira baciyemo yari inzira itoroshye bari bafite imibereho igoranye ubuzima bwo mu butayu ntabwo bwari bworoshye ariko kuba bari mu butayu ntabwo byatumaga Imana itabahana Imana idufashe cyane kuba bari muri icyo kigeragezo ntabwo byatumaga Imana itabahana rero ntuzitwaze ngo uri mu bibazo ntuzitwaze ngo uri mu bigeragezo ntuzitwaze ngo uragowe cyangwa se ngo hari ibitagenda ngo utandukiriwe ya no mu bibazo dutegetswe kubaha Imana no mu bigeragezo bisaba ko twubaha Imana tukirinda ibibi Imana nta rwitwazo wayizanaho niba abayisiraheli bari bari mu butayu mu mucanga mu zuba bakwigobota ikabahana kandi bari bababaye bari bababaye ariko nta rwitwazo bari bafite bwo kwivovotera Imana mwene data ntihazagira ikintu na kimwe gituma wivovotera Imana nta na kimwe kuko mu bwenge bw'abantu muri roj
politike z'abantu bavuga kuti mu byukuri abayisiraheli bari bababaye bari babaye kuba mu butayo bari babaye kwicwa n'izuba ryo mu butayo bari babaye kwicwa n'inzara yo mu butayo kwicwa n'inyota yo mu butayo bari babaye kumva bazirikana iyo baturutse nta shingiro bari bafite imbere y'Imana nubwo imbere y'Imana nta rwitwazo nta rwitwazo nari muzagira ngo kumva wabwiye Imana uti ntabwo rwose ngiye nagomba guhanga kuko ibyo nari ndimo wabirebaga cyangwa se nanjye wabyijyanyemo cyangwa se narabijyanyemo n'abantu ujyana narashutswe oya Imana nta rwitwazo bisaba ngo tuyubahe tuyikunde twirinde ibibi Abayisiraheli batubera kabarore ko kuturinda gukora ibibi niko ijambo ry'Imana hano rivuga ngo ibyo byabereye ngo kutubera kabarore kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasorewe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe byabereye kugira ngo bitubera kabarore dutinye gukora ibibi dutinye gutangukira mbantu ntibagire izitwazo oya igendera mu kigare oya wikora nabi ngo n'abandi bakoze nabi oya wowe ku giti cyawe kora neza kandi nukora neza uzemerwa niko Imana yabwiye Gahini wowe ukoze neza ntiwakwemerwa yagize ishyari ryabere ngo abere ngo Imana iramukunda Imana yamukunda kubera ko yatuye ituro ryiza Imana yamukunda kubera ko yakoze neza Imana ibwira Gahini ati wowe ukoze neza ntiwakwemerwa Imana idufashe Imana twigishe gukora neza bene data twirinde ibibi twirinde ikibi uko cyasa kose byabereyeho kugira ngo bitubere kabarure twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe turi mu bihe bya nyuma bihe byegereje imperuka ntabwo tuzi umunsi izabera ariko ibimenyetso bigaragaza kuza kwa Yesu biraboneka ageze ku irembo ibyerekana kuza kwe biri hafi kuboneka bigenda bigaragara ubwo rero twige gukora neza ku murongo wa 12 ngo nuko rero wibwira ko ahagaze yirinda atagwa wibwira ko ahagaze nawe yirinda atagwa n'ahantu hakomeye ngo nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibintu ibyo mushobora aho bamwe nibibagerageza izabakira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kubihagararamo kandi akunda cyane nuko ngo mwene data igeragezwa ufite ntabwo nkizi ariko angaje ijambo ry'Imana itubwiye ko ari rusange mu bantu ntabwo Imana yakwigirijeho nkana oya ntabwo Imana igikora gutyo ni ukuvuga ngo wabasha kukihanganira nabasha kukihanganira nk'uko n'undi ku ruhande akihanganira ari nacyo kizatsinda abantu benshi abantu bagenda batsindwa abantu bagenda banirwa kwihangana mu rubanza nyine Imana izakwereka bihanganye kukurusha byari binakomeye kurusha ibyawe ntacyo uzireguza Imana itugire neza bene data murakoze kubwo gukurikira ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ryatubwira ngo twirinde ibibi kubera ko abayisiraheli batubereye akabarore igihe cyose bakoraga nabi Imana yarabahanaga ubwo bivovotaga barahanwaga ubwo bakoraga ibyangwa n'Uwiteka Imana yararakaraga bagahura n'ibibazo ubwo rero ni ukuvuga ngo natwe tube maso twirinde gukora nabi kugira ngo umushinya w'Imana utatugaragaraho Imana ibahe umugisha rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana namwe bazakurikira ubutumwa kuri Kwizera Yesu TV Imana ibahe umugisha turabakunda cyane kandi dukomeze dusenge dukomeze twizere Imana dukomeze twirinde ibibi kubera ko Imana nayo iri iruhande rwacu reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye ritweretse ko ubwoko bw'Abayisiraheli bwatubereye akabarore wo kuturinda gukora ibibi kuko igihe cyose bakoraga nabi barahanwaga ubwo bivovotaga barahanwaga Mana uturinde kwivovota uturinde gukora ibibi ahubwo uduhe gukora ibyiza urakoze rero reka iri ijambo rizagira umumaro mu mitima ya benshi kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Yesu niwe shuti yacu.
kwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi.